Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si tugeze muri wa mwanya dukunda mwanya w'ijambo ry'Imana murabizi ko uyu mwanya nawe ari ingenzi ni ingenzi mu materaniro ni umwanya duha agaciro umwanya duha agaciro ni umwanya twubaha tuba tugomba gutuza tukumva icyo Imana itubwira ijambo ry'Imana rirakomeye ijambo ry'Imana turarikeneye ijambo ry'Imana n'ibyo kurya niyo mpamvu rero iyo tugeze muri uyu mwanya tuba tugomba gutuza tugatega amatwi tukumva icyo Imana ivugana natwe Imana ibahe umugisha rero bwo kuza mu nzu y'Imana kuza mu materaniro ni byiza mu nzu y'Imana tuhabonera byinshi tuhabonera umunezero tuhabonera imigisha mu nzu y'Imana haratunezeza mwakoze kuza n'abazumva ubutumwa bwiza kuri Kwizera Yesu TV namwe turabashuhuje namwe kandi Imana ibahe umugisha kuko mubana natwe muri uyu murimo ni byiza Imana igikomeza namwe bashyigikire ibahe ibyiza Imana yacu ni Imana itanga ibyiza ni Imana izi ibidukwiriye ubwo rero twese hamwe abari mu rusengero abazadukurikira kuri Kwizera Yesu TV twese muri uwo mwanya Imana igitwishimira Imana igikomeza kuduha ibyiza rero hari ijambo ry'Imana Imana yampaye ko dusangira ariko mbere yo kurisoma reka tubanze dusenge Mana ndagushimye ku mwanya mwiza tugejejemo uyu ni umwanya dukunda ni umwanya ukomeye umwanya wo kumva ijambo ryawe Mana duciye bugufi mu mitima turiyoroheje ngo twumve ubushake bwawe Mana nawe ugiye kuvuga ijambo ryawe ntabarinjye ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru njyewe nciye bugufi nkubere igikoresho ngwino uvugane n'ubwoko bwawe mwami kandi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose mbisabye mu izina rya Yesu amena ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi turarisoma muri Timoteyo wa mbere igice cya gatandatu turahera ku murongo wa gatandatu tugeze ku murongo wa 12 reka tuhasome mu izina rya Yesu aranditse ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mwirari ryinshi ry'ubupfu ryangiza rikaroha abantu mu bibaherebereza bikabarimbuza kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihanisha imibabaro myinshi ariko weho muntu w'Imana ujyuhunga ibyo ahubwo ukurikize gukiranuka kubaha Imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza ujye urwana intambara nziza yo kwizera usingire ubugingo buhoraho ubwo wahamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi amena iri ni ijambo ry'Imana ryavuzwe n'umugaragu w'Imana Pawulo ari kubwira Timoteyo yaramukundaga akamuhugura akamubwira uburyo agomba kwifata n'uburyo agomba kwitwara n'uburyo agomba kwigisha n'uburyo agomba guhugura abantu yaramuyoboraga undi nawe akamwumvira kugira ngo n'igihe Pawulo azaba atakiriho Timoteyo azakomeza umurimo w'Imana kandi awukore neza aha rero yarimo amubwira ati wowe ujye ukurikiza inyigisho nzima ati ujye ukurikiza inyigisho nzima kuko aha ngaha mirongo tudasomye ibanza hari abantu nyine bagenda bavuga nabi ubutumwa bwiza bavuga nabi abakozi b'Imana babasebya bavuga ngo mu by'ukuri ngo bari mu murimo kubera kuronka indamo ngo bishakiye
imirimo ibaha ubutunzi mbese bari gusebya abakozi b'Imana ko batagiye mu murimo w'Imana kubwo umuhamagaro aho boko bawugiyemo kwishakira indonke na n'uyu munsi ayo magambo ariho ayo magambo y'urucantege ariho aci intege abakozi b'Imana aci intege ubutumwa bwiza avuga ko mu byukuri abantu babijyamo kugira ngo babone uko babaho neza bishakira indamu bishakira ubutunzi ariko icyo ni kinyoma cya Satani kubera ko umurimo w'Imana ugomba gukorwa kuko Pawulo nyine yamubwira Timoteyo ati wowe ibyo ntubyiteho ntuzite kubavuga ko ugiye kwishakira indamu ugiye kwishakira ubutunzi ugiye gushaka amafaranga abo ntuzabiteho aho wowe ita ku muhamagaro wahamagawe n'Imana ubikore neza ahari Timoteyo yaratangiye kumva bimucanze urumva yakiri na mutoya atangiye kwati se abantu ko batangiye kunca intege batangiye kuvuga ku bintu nishoyemo mu byukuri ngiye gushaka indamu cyangwa se mu byukuri Pawulo rero amubwira yemeshe ahubwo ati wowe ntucike intege z'abakubwira ko uri gushaka indonke uri gushaka indamu oya wowe wibitaho yakora amubwira ijambo ryiza ariho ahangaha dusomye arambwira ati icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi ahangaha aramukomeje aramubwiye ati mu by'ukuri Timoteyo bigaragara ko yarabazwa nuko abantu bari kubona ko agiye kwishakira indamu kandi wowe mu by'ukuri yanareba akabona ntazo urumva akabona ntazo akabona n'ukwitanga akabona harimo no kuvunika akabona harimo akazi kenshi noneho bamubwira ngo agiye gushaka indamu kandi yareba agasanga ntazo ari kubona yumva abaye nk'ucitse intege Pawulo rero abayabibonye aramukomeza akukomeza amubwira amagambo akomeye aramubwira ati abo ngabo baguca intege ntubiteho atariko nanone ntucike intege kubera ko kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi humura n'ubundi nubwo batangiye kugucunaguza nubwo batangiye kuvuga ibyo bishakiye bihorere gusa wowe reba kimwe kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe byanze bikunze havamo inyungu nyinshi wowe jya ureba icyo Imana ishimwe bakozi b'Imana rero abakunda Imana tujye dukorera Imana tuzi ko Imana ubwayo ariyo iduha inyungu gukorera Imana tunyuzwe bitanga inyungu nyinshi yongeraho ijambo rikomeye cyane abo kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo amubwije ukuri kose aramubwira ati wowe hagarara mu murimo w'Imana uhagararemo neza utitaye ku cantege utitaye ku bagukuba utitaye ku bakuvuga ibyo bishakiye wowe ujya mu muhamagaro mwene data niba warahamagawe n'Imana mukamubiziranyeho neza ko ari Imana yaguhamagaye ikagushyira mu murimo ugiye gisa nk'iki bihagararemo neza utitaye ku cantege utitaye ku magambo y'abantu utitaye ku bavuga ibyo iyo bishakiye bareke bavuge ariko wowe komeza inzira yo gukorera Imana komeza inzira yo kuvugira Imana komeza inzira yo gukiranuka kubera ko bitanga inyungu ibyo birimo inyungu birimo amahoro birimo imigisha birimo ibyiza birimo umunezero Pawulo ati bigira inyungu nyinshi yunyuzwe twige kunyurwa bene data twige kunyurwa aha Pawulo akomeza amuhugura amubwira ati kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'ubupfu ryangiza bikaroha abantu mu bibahendebereza bikabarimbuza kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibi byose hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi ikibazo gikomeye aramuhuguye ahubwo ati gukunda impiya ntabwo ari byiza kuko iyo umuntu yamaze kugira umutima wo gukunda amafaranga cyane akaba yashyira muri mind ye ibintu byose akaba ari amafaranga ibintu byose akaba ari imibare ibintu byose akaba ari amafaranga ibyo ngiye ngo ibintu biramwangiza kuko
uwo mutima wo kuyashaka cyane no kuyararikira bibira kuyobya bigatuma ukora nari ukora n'ibitari ubushake bw'Imana kugira ngo uyagereho bikagukura mu kwizera ahubwo none ukaje gushaka amafaranga ugashaka n'ibintu ugahimba n'ibindi mu mutwe wawe urahimba ibintu uhimba ibindi kimwe cyabaho akazi kindi kimwe cyabaho akazi kindi kimwe cyabaho akazi kindi icyo gihe urangirika kwizera kwawe kuragabanyuka umutima wawe uri gushaka amafaranga bene data ntituyobe dukore Imana tunyuzwe uko Imana irahemba ihemba neza bifatika birahari icyangombwa ni ukunyurwa kubera ko abararikira ubutunzi kenshi barayoba natinye cyane ngo bakava mu byo kwizera ngo bakihandisha imibabaro myinshi urumva umuntu aretse kunyurwa ahubwo yishoye mu mubabaro gukora babaye kuko iyo ushaka amafaranga kenshi cyane ntuna yageraho ayo ushaka ntuyabona nayibonye ubona ko adahagije ugakomeza kumva urashaka andi wayabona nayo kumva ntahagije umutima wawe ukangirika ubwo ugahora ubabaye wayabura ukababara Imana idufashe cyane Imana idufashe aha rero ari kubwira Timoteyo aramubwira ati ariko wowe muntu w'Imana ujye uhunga ibyo ahubwo ukurikize gukiranuka kubaha Imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza cyangwa tugomba gushaka kuruta gushaka ibyo kuruta kurarikira amafaranga no gushaka uburyo bwose mu ndiya yabona buda ibi biriho n'ibitari kuko karabudasinziriye Imana idusobanuye cyane bantu b'Imana icyo tugomba gushaka ni iki no gukurikiza gukiranuka ahubwo gukurikiza gukiranuka kubaha Imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza icyo ni Imana idushakaho Imana idufashe cyane ujye urwaye intambara nziza yo kwizera usingire ubugingo buhoraho ubwo wahamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi Imana idusobanurire ni ukuvuga ngo umutima wacu tuwutoze gukiranuka kubaha Imana urukundo ubugwaneza kwihangana kugira ngo dusingire ubugingo buhoraho tubihagararemo neza ibyo twemeye tubishikamemo kandi Imana izajya idushyigikira usingire ubugingo buhoraho ubwo wahamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi igihe twakizwaga igihe twakiraga Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu igihe twahamyaga ko dukijijwe ko duhindutse ko tubaye abana b'Imana tukabyatura imbere y'abantu benshi duharanira icyo tugume muri uwo murongo tugume muri urwo bugingo duhagararaho twe guteraganwa n'imiraba twe kwita ku biduca intege twe gukunda impiya cyane ngo zituraze amajoro dutandukire tuve mu byizerwa ahubwo turangwe n'urukundo kwizera urukundo kwihangana kugwa neza ibyo ni by'Imana idushakaho bene data Imana ibaha umugisha izi ni impuguro Pawulo yahaga Timoteyo ntabwo yari Timoteyo ari kubwirwa uyu munsi nitwe turi kubwirwa uyu munsi nitwebwe turi kubwirwa iri jambo nitwebwe tugomba kuryumva kandi tukarishyira mu bikorwa Imana ibagirire neza reka dusenge Mana turagushima kubwira ijambo ryiza utubwiye iri ni impuguro zikomeye mwuka wera dufashe mwuka wera dushoboze tubashe gushyira mu bikorwa ibyo twumva kugira ngo tubashe gusingira ubugingo bukoraho kugira ngo tubashe kubaho neza tunyuzwe nuko turi kuko tuzi ko Imana twiringiye ni Imana y'imbaraga ni Imana ifite byose tunyurwe nuko turi kubera ko Imana izi bidukwiriye urakoze Imana yacu ngahiri ijambo ye kayishora imizi ifashe imitima ya benshi byose bisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe